neza ndasira humura noneho ikintu cyantangaje ikaze ku mubyeyimagazine ntibiri mushyano tuguhaye ikaze njye nibahizi umutesiride niba utarakora subscribe ikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyimagazine muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe isuku y'ama esuime ese esuime ukoresha zingahe mu cyumweru ese uyihindura ryari ese uyikorera isuku gute barayikumesera ese no uyimesera ese nyine esuime yawe uzi mbese uzi uruhare ifite mu isuku y'ubuzima bwawe uzi uruhare ifite mbese ku ruhu rwawe tugiye kurebera hamwe rero ukuntu mbigenza kugira ngo ngire isuku ya esuime esuime rero nk'uko mubibona hano mfite utu esuime dutandukanye nari maze iminsi mbona na esuime mfite zihagije izo nari mfite nari maze kuzigabanya ku matorosho kuko nabonye gukoropesha esuime ishaje byoroha kurusha gukoropesha ariya ma esuime kuko ubona ahantu hakeye rero iyo mbona yaba ishaje nkahita nyishyira mu matorosho gutyo gutyo ndavuga nti rero kuko nari nkeneye izindi esuime reka zishake hanyuma rero nongere umubare wazo kugira ngo n'isuku yiyongere n'isuku yo kwihanagura yiyongere ya nuko rero ndavuga nti reka dufatanye uyu munsi dukorane isuku ya esuime nk'uko mubibona rero mfite amazi atatu ya amazi yo mu ibase ya mbere nayo kumeseramo nyine nayo kumesa bwa mbere aya kabiri nayo kunyuguza aya gatatu nayo noneho kwanikiramo rero ndakenera omo nakoresheje omo ndabanza nyishyira mu mazi hanyuma ndayikubita kugira ngo ifu ihure kugira ngo binoge nyine mese neza hanyuma rero no mu mazi ya gatatu ayo nza kwanikamo nshyiramo ndagita guteze ni ubundi tumenyereye ko ari star soft ariko ubu ngubu nakoresheje biotol fabric softener ya biotol ya irimo golden flowers nk'uko mubibona rero umva iyi fabric softener irahumura cyane niyo mpamvu nyine mu myenda iyo ngiye kunyuguza imyenda cyangwa se n'imyenda bari mu mese ya ndabasaba bakayishyiramo kugira ngo ya myenda uyimese ihumura uzanayanure ihumura no mu gihe cyo kuyikoresha uzumve ihumura neza nuko rero esuime ndazifata ndazimesa nkurikije amabara yazo nabanjije amabara y'umweru mbese ubona ari claire cyane kugira ngo n'ubundi ariko niko bigenda iyo ugiye kumesa ugenda ubanza bikurikije amabara ari claire ayijimye ibivamo irangi ukagenda ubitandukanye nuko ndazimesa ndazikamura mbese maze rero kuzimesa no kuzunyuguza nazunyugurije muri ya mazi nashyizemo iriya fabric softener ya golden flowers nuko mpita njya no kuzanika zishyira ku zuba kugira ngo nyine zume kugira nyine ndazanika ni ibintu bisanzwe dusanzwe tuzi iyo umuntu ari kumesa hanyuma rero ntegereza ko zuma nuko ubu rero esuime zacu zimeze neza ndazirahumura noneho ikintu cyantangaje ni uko umva ifite akabodori nk'akababebe aho n'ukuntu akabebe bumva gahumura nazo nizo niko ndi kumva ihumura mbese iyi fabric softener ya golden flowers chakra
Rero impamvu nimesera Esuime ni iyihe impamvu nimesera Esuime mbanzi ahantu yanduye mbanzi ukuntu yanduye nanjye biranshimisha kumva nyimeseye kumva nayitayeho kuko nayo rega twayifata nk'umwenda w'imbere twayifata nk'umwenda kwa kundi uvuga uti hari umwenda w'imbere hari umwenda wo mu myanya y'ibanga n'ibiki na Esuime numva ariko twayifata kuko buri munsi turahura nayo ko dukarabye mu maso ko dukarabye intoki uko tugize gute numva nayo ariko byakagombye kugenda igihe wumva ufite umwanya ukavuga uti reka Esuime yanjye nyiteho nimese neza nongere nyikoreshe neza kuko hari igihe usanga iyo wayitanze ngo bayikumesere hari ahantu ubona hatavuguse neza ubona hari ahantu hatakeye neza rero nanone ibyiza ni uko mu Esuime wayikoresha iminsi itatu niba ari wowe wenyine uyikoresha ikoreshe iminsi itatu kandi na byiza yuko umuntu agira Esuime ye ni byiza yuko umuntu agira Esuime ye kuko imibiri yacu iratandukanye mbese numva ari byiza yuko umuntu yagira Esuime ye sinzi neza uko mubyumva ubwo murambwira yego impamvu yo navugaga yuko Esuime tugomba kuyikoresha nibura iminsi itatu ni uko kwa kundi umara gukaraba usigaho amazi igasiga itose umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu uzagira iminsi itanu rero cyangwa iminsi itandatu tuba twakabije cyane ni byiza yuko uyikoresha iminsi itatu ugahindura ugakoresha iyindi nyuma y'iminsi itatu hanyuma rero ukaza kuyimesa igihe uboneye umwanya ariko ukabyitwara ukavuga uti nayihinduye nyuma y'iyi minsi kuko uzarebe hari igihe usanga nyine yatose kandi niba umaze no kuyikoresha uyifate Esuime uyifate uyimanike kugira ngo kwa kuhahantu yatose hahantu wihanaguje wa mwuka y'amazi ya sabune byume biveho ubishoboye rero ukanayanika ku kazuba kugira ngo hataza kuzamo ibintu by'uruhu hataza kuzamo mbese amamikrobe atandukanye ikindi kandi ni byiza yuko ugira Esuime zo mu maso kuko mwabibonye turi ndi kumesa hari Esuime nari mfite turi hano two gukoresha mu maso kuko mu maso na hano ho kwitondera cyane kuko nagumenya Esuime aho wayikoresheje ariko nibura kariya ko mu maso ubuzi yuko wagakoresheje mu maso nuko nibagiye kukazana nako mu zumi ni byiza yuko ugira aka Esuime ko mu maso ukavuga uti aka mwaka ndagakoresheje umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ndahinduye gutyo gutyo ni byiza kuko Esuime tugomba kuyubaha kandi tukayitaho sibyo murabona rero ko ari ibintu byoroshye ufite umwanya cyangwa se niba hari umuntu ukumesera wita ku isuku y'ama Esuime yawe wajya umwibutsa ukamubwira uti wibuke hariya hasi haranduye cyane cyangwa se wabona bayikuzaniye ukabona itakeye neza ukibutsa umuntu wayikumeseye ubutaha kuzabikora hanyuma rero tubigira intego yo kugira Esuime ebyiri nibura ku buryo imwe uyihindura nyuma y'iminsi itatu indi ukayihindura nyuma y'iminsi itatu gutyo gutyo ntabwo ari ibintu bigoye kandi rero nguko hanyuma rero duhanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza twita ku isuku y'ama Esuime dukoresha tumenya igihe tugomba kuyahindurira tumenya aho tugomba kuyafatanya nabo mbese ariko gufatanya Esuime ibyo ndumva ari ibindi bindi Esuime yawe uyiteho uyiteho kandi umva wibuke kuyanika wibuke kuyihindura mbese tubeho neza tugire umubiri usa neza n'ibikoresho bisa neza dukoresha niba utarakora subscribe uyikore ukore like ukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane nawe utaha bye